Ndagutumye muri iki gice cy'inguracu nziza y'abakobwa b'impanga. Nibuka neza mu gice twashoje, mushiki wa manager Tom, abana banyiri hoteli nyine, Grace yaragezweho mu rugo. Yasanze Tom na Sheri we Nyirampinga, Aisha nyine n'umwana wa Tom Princesse. Bose kandi yari yabazaniye impano nyine, gift. Ijambo yari yavuze ngo ntugire ikibazo, iyi mpano niwe nyihaye. Nararebye mbona ugira agatelefone ka matushe, ntibyaba ari bibi rero ngo iPhone nk'iy'amaso atatu. Iyi niyo mpano we naguhitiyemo. Ariko sinakibagirwa Maria umukozi wacu, nawe reka mushyira impano namusaniye. Burya Grace n'umwana mwiza, mbega abonaga impande zose zirimo umunezero. Impande zose zirimo umunezero, haba Nyampinga cyangwa Nyirampinga. Impamvu ni uko Nyampinga nawe nyirabukwe, turabizi ko igice twagishuje yamwemeye. Niba uri mushyano rero, urakora kuri subscribe. Ikindi kandi abo tumarangiye murabizi, ikindi gice cya kane muri season ya kabiri mu muracu nziza y'abakobwa b'impanga, Twin Sisters, Ngaisha na Magwesha. Ese Magwesha byifashe bite? Turaje turahora n'udukoryo twe. Ibyo gukomeza rero, iki ni igice cya kane nyine ndaje mbikumenyesha. Ngende Clement inshuti y'akadasohoka nyine, ni wowe urabizi, twikonerera mu mabara yose hejuru cyane muri ya mashami bita nyine ngo n'ubushoreshori. Reka rero twikomereze nyine tuyitumbagize ubunyunyusi kweri. Uze kubimbwira muri comment n'uryoherwa. Igice cya kane season ya kabiri, abakobwa b'impanga, Nyirampinga na Nyampinga. Nibyo uwo munsi wari ubyishimo, kuko Grace yari yahisemo kubihera impanga Nyirampinga. Ubu ngubu nyine nawe ari mu bantu bafite ngo za telefoni ziba zifite amazi atatu inyuma. Impamvu ariko Grace byari umunezero n'ibyishimo n'urukundo ashaka kwereka abo banyamuryango nyine. Burya Grace ni umwana mwiza. Grace rero byarangiye abaretse nyine kugira ngo umusaza we manager Tom na Sheri we Nyirampinga Aisha bakomeze ibiganirire nyine atabavangiye, ariko ka Princesse kari aho ngaho kari kuvuga ngo tata. Reka dusubire kuri Pauline. Pauline nawe bya bikomere aha amasasu yamushuye arimo aragenda amererwa neza. Abataratangiye ibice bya mbere nibwo nimwabimenya nyine ko yari yajyanye amabandi akamwihinduka yanze kubishyura. Arimo aragenda kera rero ariko aracyahutse nyine. Umuryango w'icyumba cyarakomanzwe, hinjiye Petit Frere we Richard umwe w'ikiraro. Sisi umerewe ute? Uwo ni Richard uri kubaza mu rushiki we Pauline. Ndashima Imana ndimo ndumva meze neza, sinyumva ububabare. Naha gusa ibikomere byanjye birimo kugenda bikurura si nka mbere sinabashaga no kwihindukiza. Hanyuma wowe se bite? Mama mbwiye ko ejo ngo wari wagiye gufata aho yandikishije kuri kaminuza kuri Mountain Kigali. None se niho uhisemo kwiga? Yego nabonye ariho ngiye nishimye ko nzagenda nitahiranye. Hanyuma se sister, hari ikintu ariko nenda kukubwira. Uzi ko ejo ndiyo kuri kaminuza nakutanye na Nikita, nawe uzi ko ariho yandikishije? No hanyuma se ubwo sigiye nubwo ntacyo nabivugaho. Ntacyo nabivugaho kuko we aracyamfata nk'ikirara ngo nk'umuntu mubi ngo ushaka kumwangiriza ubuzima. Sista ngiye numvaga namuba hafi kubisanzwe gusa tu wenda akambere nk'umubesto, ariko ntibyoroshye. Sinzi niba azabinyemera nyine Nikita, ariko sista ngiye ndimo ndanicuza nyine ibyo naba naramukoreye byose. Gusa sista icyo nifuza ni uko Nikita ari umunsi wenda yazongera akanyizera, nazongera nyine kujya mfata nabi wenda akanyekera ibintu bibi. None se Risha, ubundi wowe Nikita uramukunda? Ngiye sista nkubwije ukuri nakubeshye, njye Nikita ndamukunda cyane. Ndetse no kuri ubugeni uva nta n'ikintu twakora n'icyo ari cyo cyose. Oya, icyo twakora ibyo kukirikurikirana n'iki n'icyoya. Nkaba nakikomereza amasomo yanjye nawe agakomeza ye. Ariko icyo nshaka nyine akaba wenda nkaba nk'umufurendi we akajya anyizera, akongera akanyizera wenda nka mbere. Yajya mbona akamunamo ibyiza ntabone ko nkifite imico wenda mibi cyangwa mfite imico mibi nyine akaba ariho ko gateba nshyiramo. Ariko sister we komeza wiruhukire. Njye nciyeho harahaboro ngiye ndagaruka ndabangaruka. Risha rero yaragurutse ava muri icyo cyumba mushiki we Pauline yari arimo. Pauline nawe wabonaga mbwa ni ari kure kuko yahise afata fone ye, hari umuntu yahamagaye. Telefone yarahamagaye yikuraho. Yahamagaraga ndetse kandi Nixon Magwesha. Uwo munsi Magwesha yari hari ahantu yasohotse na mushiki we Fred turamuzi. Nixon Magwesha n'umujyamo we Fred turamuzi mu bice byabanje nyine. Hari aboro bari bagiye ndetse bari mu modoka bagira ahantu ku rugo barasona. Hari umukobwa asohotse kubafungurira. Oh karibu, babaye karibu barinjira direct bagera muri saro. Sha wambwiye ko ari nakabisa bavuye ku sukuru, ndavuga ngo reka nze nkurebe tu. Ibintu se byifashe bite? Nixon ni Magwesha rero ni uko yavugaga abwiye umukobwa nyine abwira umukobwa wari wabafunguriye abinjije muri saro. Uwo mukobwa yitwa ngo ni Keza. Agarutse ejo bundi ntuzi ko nari kure cyane se. Amasomo ariyo yamperanye, ariko nyine muri nimero z'abantu ntapfa kubura n'iyawe yari irimo muri agenda. Ndavuga ngo nimpagira nzahita nkumenyesha nkubwire ko naje. Ndashima Imana nyine ndamahoro. Ye none ureka nkubaze, none se Keza hano ubana nande? Bana na Grand Seri nyine na Bofu sista nyine bafite umwana umwe nk'aho nabyita ko bakiri nk'abajene Mariya. None se ubu sista wari yagiye job
agaruka nimugoroba nyine mu masaha 12 gutyo. None se uko nshaka kugira ngo ngusohokane tuze gusangira ibya ninjorora iby'umugoroba. Urumva byari bigiye nawe turi kumwe tugaserebura ko wagarutse amahoro uvuye ku ishuri. Ndetse nimugoje nazi imitoma kuva ku ishuri se umuntu ntagaruka amahoro nyine benshi ngo bajye kubiserebura yewe. Ye nta kibazo ngaho reka nitegure. Uwo keza nuko yahise avuga nyine. Hari abakobwa ngo batagora bitewe n'uburyo kwiyumvamo. Ariko reka ngire icyo mbabwira kuri uyu keza. Keza na Nixon Magwesha barasiranye, ariko uyu keza ajya agenda agiye kwiga nyine akagaruka. Nubwo rero baziranyeho ariko ntituzi ibyo bapanga, niba ari ukubikurikirana, niba ari ububesto simbizi, turaza kubimenya. Ibyo ububesto nyine ngo byateye nabyo ngo byishamo byinshi. Ntabwo turamenya ibye neza bya Magwesha nk'uko tuzi ibya Magwesha na nyina Mpingayisha cyangwa na Pauline nyine. Hashize umwanya yagiye mu cyumba ni ukumva n'amarobine y'amazi y'imvura iri kuvuga. Nyuma y'akandi kanya yasohotse muri icyo cyumba yambaye imyenda nyine ibifite ibiciro by'umwihariko nyine. Wabona umuntu yambaye ukamenya ko ari ya myenda ibifite ibiciro by'umwihariko yayiguze. Barasohotse rero ubwo yari Nixon Magwesha na wa mucuti we ngo ni Fred. Saa 12 z'umugoroba hari hoteli bari bagezeho, wabonaga ari ahantu heza kweri. Ariko iyo hoteli ntabwo ari iyo mu kabuga ka Nyarutarama, umwe y'iwaba manaja Tom nyine na nyina Mpingayisha ahakorera. Bagezeho batangiza gutumizaho komande ibintu binurira nyine kugira ngo babisonsomore. Nibwo Nixon Magwesha telefone yatangiye guhamagara. Nixon Magwesha niyo yitabye. Mu kandi kanya hahamagaye Fred. Sorry gatureka ntabarwanjye kwitaba fone. Fred yaragurutse ahajya hirya ahiherereye nyine hitaje kugira ngo ajye kwitaba telefone yari imuhamagaye, bigaragare ko yari ayimenye. Dore Nixon Magwesha byasigaye abwira Keza. Sorry Keza, ariko uyu munsi ndumva twagumana nkaba tukaba turi kumwe gute se ko ntarabisobanukirwa? Ntituri kumwe se? Ariko Keza nawe ntukijijije. Ibyo mvuga iri joro nyine rikaba ari nka yandirimbo ngo iri joro ninjye nawe. Ndashaka ko nyine uza kubyina unyegereye. None se urashaka kunyumvisha ko ushaka ko tukaba turi kumwe nk'abakunzi, nk'abashiri, n'abashirini, nk'abakopine nyine, n'aba girlfriend, n'aba boyfriend? None se nta girlfriend wogira? Wowe kugaragara kuko byashoboka? Keza, ndi cyo nabasha kukubwira nuko nari mufite, ariko kuri ubu twaratandukanye. Twaraseparetinze. Muri ako kanya rero Fredi mucuti wa Nixon Magwesha nawe yari arimo kwitaba fone. Alo? Ese ni Fred? Ko mucuti wawe ni Magwesha? Ndimo kumuhamagara ntanyita. Ndabizi muba muri kumwe inshuro nyinshi. Niba muri kumwe mu telefoni avugishe. Mwugwije ukuri koko ndi kumwe nawe, ariko ndamurabura guhamagare. Ndaza kumurabura ndamubwira kwitaba. Erega nkeneye kuvugana nawe. None se ukasigara bize cyane? Kuva ndwara ntangiye kurwara nkagira inkabura n'ibi bikomere. Yari yarambwiye ngo ajye mba hafi. None no kuza kunsura biba ari nk'agahato nta n'ubwasa. Ko ndimo kugira impungenge wamabwiye akitaba fone yanjye. Agakomeza kureka kuntera impungenge. Ibyo ntaribi ariko. Fred yakubye fone arembuza Nixon Magwesha nk'aho hari ikintu ashaka ko ahagurukanye na viruhande rw'umukobwa azamubwira ibijya mbere. Keza, Keza, buretse gato ndaje bebe. Nixon Magwesha rero harahagurutse agenda asanga nyine mucuti umujyamo we Fred aho yari amurembuje. Ese Musa, ubundi ufite izihe plane, ufite izihe mapu kuri uriya mukobwa Keza wazanye hano? Kwambwiye ngo tujye kureba umuntu bikaba birangiye turi hano kuri hoteli ko Pauline ari kuvuga ngo ntufata fone ze, bimeze biti? Fred urumva nkwiyame. Story za Pauline ngiye ntuzinzaniyeho hano nibereye mu bihe byiza. Jyewe ndi kumwe na Keza, ubwo se ntubibona? Ubwo se muranzanamo story za Pauline? Jyewe onaga atampamagara nkanga kuyifata ko nayishyize silansi. Uragira ngo ndaburize kuri Keza abone ko hari ibintu turi kumukinga. Kandi ubona ari sheri mushya nshaka kwiteretera. None se Musa, kwambwiye ngo ni umuntu mugiye kuganira ibintu byunguka? Jyewe rero mbwiye ko uyu nguyu waje kumutereta. Hanyuma se? Niba waje kumutereta, hanyuma Pauline we? Ubu ntubona situasiyo ye? Si icyo gihe cyo kuba wakamubaye hafi? Cyangwa ubonye amerewe nabi? Urakeka ko atazakira se? Biriya bikomere urabona bitazakira ko bamuhushuye bitageze ku magufa? Kuko umuntu amerewe nabi se nibwo utangira kumugendera kure? Nyamara ibintu urimo gukora Magwesha ntabwo ari byiza, ntabwo ari fresh. Ese ubu uzahora uhinduranya abakobwa? Ubu si uyu ni uwakangahe uyu ngo ni Keza? Niko Nixon, uyu Keza ni uwakangahe? Urashaka kuzuza kwa Steri se? Ngo hari abajama n'abakobwa bajya buzuza kwa Steri da? Iyo abasheri yifitiye urebye nko muri nimero ze za telefone bose ari abasheri ku buryo yakuzuza kwa Steri? Costa kayuzuza. Ubundi ubu uko ni inshuti yawe nta nama yanjye n'imwe njya nkugira ngo uyumve uyihe agaciro, ubundi umfata ute? Uwo yari Fred wari urakariye Magwesha. Umva Fred, wivanga amadosiye. Kuri iyi saha turi kumwe n'umwana mwiza uriya Keza. Reka ibyo izo sitori uri kuzana tuzireke ntituzivugeho. Ibyo byo guhana ibitekerezo twabivugaho nyuma. None kuri kuvugamo ukavangamo ngo Nyirampingayisha, ukavangamo Pauline. Nyirampinga afite sheri w'ubungubu
hanyuma Pauline abanyikuraho nyikuraho jewe ubona ndimo kushaka kumutereta cyane kandi Salisone kibyo yakoze uhora biyobe aha urabona uriya mukobwa atari urwego Pauline ubundi Pauline ubona gisobanukiwe ubuntu utarimo kwitesha agaciro ngize ukuri yende umujamu wawe mbangumba kugwara ifu ntago nta bintu byo kunyuza ku ruhande ibintu urimo ntago biba ari fresh ntago ari byo kabisa none subiye ukeza uramuzana mu bandi barabandi bose nabandi barimo baragustressa uramuzana mu wiyongera stress byiki urashaka umumaza iki ubwo rero utagiye kuba nka utari playboy nako utangiye bya bintu bya cyera kandi wavugaga ko aberetse nyamara Nixon hari igihe uzagusha amazuru si nkubeshi ukakubitamo amazuru ariko umva ngo gure frere nakoze nk'umujama ngo we company twe turi hafi umwana abashe kunsobanukirwa ariko ndabona utangiye kunzaniraho ibintu by'ibihu wakicera ukabugiye tukaza kuvugana nyuma giye nkabaza mwipangira n'uyu mupepi uyu keza tarinda nancika ubundi hene uyikubita igihe biho ukubita imbwa itaramuka nyamara Nixon jewe imico yawe sinzi impamvu uteye gutyo utajya uhinduka pe ese ubundi uteye ute uri inshuti yanjye ariko imico yawe rwose imaze kunanira ariko frere uranindunze n'ibihu ubundi wajya ugafata Pauline ukamutereta mugakundana no kugira ngo ujye uhora umumbwiramo ibiki niba umukunda wamufasha oya oya njye sinakora ibintu nk'ibyo kuko Pauline ndamwubaha mbabarira rwose nukajya ukosara udukora amakosa abantu bawe bakuzengurutse icy'ingenzi reka nicyo kubangamira wa mugani komeza uryoshye ibyawe ngerekana iciro nigendere Fred rero iyi mico ya mucuti Nixon Magwija yari imunaniye rwose ntego byari bimushimishije yahisemo gucaho avaho kuri hotel ndetse amasaha yari yagiye nka saa moya n'igice none se rata keza rata ntiwemeye ko turi bugumane iri joro sijye nawe ra turaba turi kumwe hari iribi tukiyumvira agashyuhe ye none se Nixon ngewe ibyo sinzi ukuntu nabigusubiza mu gihe keza ratangiye gutanga ibyo bisobanuro bidafite ireme bidaremereye nibwo telefone ya keza yatangiye guhamagara buretse mvuge kuri fone sister arampamagaye ntabwo yahagurutse alo sister keza iri joro uko narinze ngera mu rugo saa kumi n'ebyiri saa moya n'igice zikaba zirenze ubu ngubu muri iri joro rihehe ntugire ikibazo sister ngenda ahantu heza hari umutekano nta kibazo ahantu heza hari umutekano si kigali hatari umutekano ni ndashaka kubaza uri hehe uri mu biki urabizi ko uri umwana w'umukobwa uri mu rugo rw'abandi kwa bofure wawe iyo ni imico se umuntu azana kwa bofure niba warabikoraga mu rugo mama ukamubeshyabeshya uragira ngo n'ahangaha birakora mu rugo rwanjye uri hehe nsubiza nk'ubwuye n'ikibazo cyangwa ukuza udukomangiraho ko na bofure wawe yatashye ariko sister ntugire ikibazo hari umuntu turi kumwe kandi ntaribi umuntu muri kumwe umuntu nyabakeye cyangwa wamaze gutangira gukorana n'abasheri nta n'iminsi itatu irashira ugarutse uvuye ku ishuri wabona uri mu bagabo nyamara murumuna wanjye ushatse wakitonda niwaza kwangirikira mu rugo rwanjye ndagira ngo vuba vuba uhita utaha bimwe ajyaga yiyongoza ukabeshya mama ngo wagiye ngo muri saniveriseri ukararayo ntabwo warari inyuma y'urugo rwanjye uri iwanjye ariko sister nawe urankanira cyane nta cyo ndagaruka ndaza ntubyibazeho cyane nta n'ibirenze keza nuko yashubije mukuru we ahita kopiyo telefoni Nixon ibyo wari uri kumbwira ntabwo byavamo ntabwo byakunaniye telefoni yise ibyica byose reka turangize kurya njyewe nsubize mu rugo iyo fone se kituraburije njye nari napanze ko iri joro tuba turi kumwe ariko ntaribi hari icyo se n'ejo ariko icyo ugomba kumenya ndashaka ko dutangiranye neza tukabyinjiramo neza twikundanisha niba nakubaza ngo ufite sheri ujye uvuga ngo mfite sheri yitwa Nixon urumva niba hari n'undi wari ufite rwose ubireke uvuge ko ubungubu rwose ari jyewe erega abatipe muzi kutwongoza ha uzi ko ushobora kumufatira ukambwira ibintu byinshi wowe ntumbwire n'ibyawe none se wowe ntasharugira hari ibyo muvuga bimwe by'ukuri ibindi byo kubeshya ntabwo nyine mvutse ko uri umunyabinyoma ariko niba unkunda koko byaba ari sawa ariko si nkunda agiye kuba nahura n'umuhungu ubeshya mu buzima bwanjye akajya mbeshya niba unankunda agiye nzabimenya nyine urumva mukuru wanjye sabyica ntabwo naba tukiri kumwe ijoro reka jyewe unjyane mu rugo sisita aranyeneye nyine ndakujyana nkugezeyo ntabwo ndi bugarukire inyuma y'urugi wowe niba ugira ngo urabona ko nkubeshya uhita unamperezanta kwa mukuru wawe kugira ngo ubone ko ndi seriye noneho none se ubwo ibyo uri kuvuga byaba ari byo wamugana jyewe ndi seriye wowe nitugere iwanyu urekere injire umperezante umukuru wawe umubwire ko ari kondishere wawe hari icyo urabona ngahite se umubwire ko ndi boyfriend wawe ubwo se we abana na sheri we batarakundanye nyine nawe umubwire ko dukundana ntabwo umuntu uri sivirize yabyanga kuko nawe bazi ko gukundana bibaho bakomeje kurya iyo nkoko yo kuri hoteli reka ariko tube duhite tugaruka kuri Fred akiva aho ngaho atandukanye na Nixon Magwija kuko Fred yarakariye umujyamo we igiye nyine ngira mutengo kuko bari baje mu modoka Nixon Magwija yagiye muri taxi yateze taxi kugira ngo imugezeho ari mu ntebe z'inyuma muri taxi yahisemo guhamagara Pauline alo ese Fred
kugeza isaha no guri wowe unyihamagariye kuki kugeza isaha ni Nixon atageze mpamagara wowe urambwiye ngo ugiye kumubwira mvugishe ah sinzi icyo nakubwira nange ndumva ngize ikimwaro kugira ni inshuti tenka kuri ya kabisa ura mu Germany fake kabisa ibintu byo guheta bimubamo ibintu byo guheta gute ajye ura mu tipe niba ari byo kwigirizaho nkana niba atanagukunda menye ushatse wana mureka ura mu tipe nago byazava umuntu ushaka umwireke umureke poli ye ubu ntago yitaye n'ukuntu merewe yahise ashaka undi ubu niba ari kumwe umva poli ibyo rwose nushaka byintu wibyegereza umutima ura mu tipe sinzi uko nateye ura nago azamushobora uriya rwose ni nk'igisebo yazagusebya nawe kane ngiye ibyo byose nari narabiketse nabibonye no gukora nyina mpingahisha nibyo yamukoreraga je nari nzi ko wenda uriya mukobwa ari umwihomaho ariko hari abajama batanyurwa gusa wa mugani ndacyari mu bihe byo kwihana ndabizi uhemutse ari igihe bikugaruka je nakoresheje inzira zose kugira ngo nangize urukundo bari barimo na uriya mukobwa ngo ninyiramingahisha none niba nagikunda na none nanjye bimbayeho ubu ari kumwe n'abandi bakobwa ariko fre urakoze rata urakoze kubona bimbwiye iyo utambwiza ukuri wenda ni kuzabimenya nkamenya ko na uri babajama bahishira abagenzi babo mwese nari ko zabashyira mu gatebo kamwe ariko we mbonye kuri seri y'umwana mwiza rata urakoze fre kubimbwira iyo utabimbwira ni kuzagushyira muri gatebo kababajama bahishira abagenzi babo ariko wowe rata mbonye kuri umwana mwiza fre sawa nakundi ngiye ndimo nditahira ndi muri taxi ye umusize ubwo ari kumwe nowo ntacyo reka nkupi Pauline yarakubye nubwo ari Fred wari umuhamagaye mbega yarabyegereje umutima nibwo rero Nixon Magweja amaze gusangira iyo nkoko n'uwo mukobwa ngo ni Keza bavuyeho muri kuri hotel bajya mu modoka ya Nixon Magweja ye yeah, nabavuze ko ushaka ko ngo presenta kuri sister tugende Nixon aho nibwo bari bari Keza arimo gufunga umukandara w'imodoka nibwo urugendo rwatangiye rugi wabo wa Keza kwa Bofre wenyine urugendo rwarakomeje mu matara ya Kigali babisikana mu modoka nibwo bageze ku gipangu mukuru wa Keza abaho nyine yashatse n'umugabo waho babana arabakobwa aho bakwa ba Bofre babo nyine ni nk'uyu Keza ndetse umukobwa akaba yahaba ugasanga umukobwa nakarara kandi mukuru yitonda nabyo bijya bibaho cyangwa ugasanga n'umwana witonda witurije kweri baragiye direct barafungura Keza bayisanga muzama bimaze kubafungurira bafungwe kuri salo Keza ari ufungwe atanakomanse mu grand jerwe yari yicaye afite telecommande mu ntoki arimo kwereka umwana ibitente za hadesia ni mekatuni hirya kuri saramanje wabonaga Bofre wa Keza ari busy ari muri laptop hari ibintu by'akazi arimo kwikorera yicaye ku meza ya saramanje yabishije umudamu wenyine n'akana kabo bari kureba ibitente kuri televiziyo hari ibintu by'akazi arimo gukora kuri machine sister sisi uyu munsi muzaniye umushyitsi byabaye ngombwa ko Nixon Magweja yitegereza uwo mukuru wa Keza rero kugira ngo amenye ngo ninde ariko bitunguranye Nixon Magweja yisaba mu ikanzu gutya byari nyuma yo kubona iyo sura nubwo yari yambaye none utwenda two mu rugo turi romantique kuko yinjiye atana komanse ntiyabyumvishaga nawe ugiye gutungurwa nshuti neza amatwi yari Stella wa mukobwa wa mugore ufite akana kamwe wambara nk'abakobwa nyine nk'udukobwa kwa gusanga yama nkaga Jinx kamufashe kweri yambaye n'inkweto ndende za nushingeho cyambe nakandi kantu hejuru Keza kweri wa wundi ukora kuri reception kuri hoteli ya iwabo wa manager Tom nyagasani bakugese ko Stella taze Nixon Magweja n'udukora ajya akora Stella akibona Nixon Magweja telecommande yasejugunya mu ntebe arekeraho yagegeza umwana ku ruhande bari muri kureba ni amadesiani yafashe umwana muterura amushyira umugabo we nkamuterure muri saramanje bitewe n'uburyo yari yumiwe abona ari nk'igikuwa gicitse mu nzu yabo Keza ke ibi ni bicyuzanye muri iyi nzu ni bicyuzanye mu nzu yanjye sister ko tuvuze ngo ibi ni bicyinzanye genda cyeka ko ntibeshye isura ndayizi wowe ntaguri Nixon Magweja nturi Nixon wowe vuga ariko uri Magweja nturi Magweja si wowe ya ni njyewe hanyuma nyuma y'akajagari ugize ntara kuri hotel n'ibiki byose nashatse kurondora ubonye ushatse kuza hano none ukazana hano mu rugo uje kwangiza ubuzima bwa murumuna wanjye siko byifashe Keza uyu muntu uzanye hano imico ndamuzi neza sinazi bagirwa n'ibyo yakoreye nyirampingahisha ni wowe uje urashaka none kwangiza ubuzima bwa Petit Seri wumva nkubwira wa muhungu we bibu bwa mbere rero n'ubwanyuma uri winjira hano kuri iki gipangu no kuri uyu muhanda muri karitsiye yacu n'uhaca nubu ni inzu yacu ugireba hirya sinshaka no kubona uhareba sinshaka kubona ushaka kumenyera muri umuntu wanjye na asoni bita ari ibyo urabona Bofre we uriya ni umuribu ukomeye wowe kugufunga ntago byananira
nukomeza gukurikirana ubuzima bwa murumuna wanje nshaka kubwivangamo kubwitambikamo umugabo wanje ni umuribo niba ari kugufunguriza ikirego nahita njya kukigufunguriza byihuta kandi nibimenyetso bya wowe sinabibura nagufungisha he nta niki mwarogira wowe mugwe jo sinkunyi uyu munsi cyangwa jo imico yawe wenda yizi yose ahubwo ndakubaza wa Pauline ko muri mwana iherutse muri kumwe kubitara mugiye gukundana byahereye mwaratandukanye se cyangwa urashaka kubitendeka mu rumuna wanjye sister uvuze ngo Pauline ubu Pauline se ni muntu ki kuri Nixon narinzanye ubwo se ntiyakubwiye abasheri be bose ntiyakubwiye witwa Pauline se ntiyakubwiye undi ugeze gutesha umutwe wose witwaisha uyu rero umagwesha niba yakubeshya ari nibyo akubeshye na niyongera kukubeshya urabyumva uyu ni umunyabinyoma sinzi nyiramiga nana byumva ahubwo ukuntu ari bwifate iyo harabaza cyo bumva ibyo bumve kuri gitangaza cyuko zo nyiramenga yafasha amahitamo meza kutandukana kukureka hakireka inzira zikira nyabagendwa turamwangereza n'ubuzima rero umva cyo ngusabye umva cyo ngusabye vanga vanga amaguru yawe ituvano yabisikanye uhitugenda ayiwe baragugira ni kusoni magweja igisebo yaraboniye muri iyo nzu y'abandi abasore mupfa gukomanga mukinjira hano mutazi ibyo gukurikiraho mu maso wabonaga ari nk'ikigabo cyangwa igikoma cy'abantu gaje gatangiye kubamuga ni kubisikanya amaguru ayavangavanga ava mu rugo rw'abandi ajya kurira imodoka yari aparitse inyuma y'igipangu Nixon ni magweja ayewe ararenze umuhehesi karite za mbere mbega mu bindobanure dore Nixon rero amaze kuva mu rugo rugo yewe birantunguye kuba ntago narinzi ko waruziranye na Nixon sister keza ugiye kubanza umbwire urampungu nago yagukuyemo imyenda ura n'umushinzi mubi cyane nago yagukuyemo imyenda ariko sister kuri kumbwira ibyo bintu byose imbere ya bofu urumva ari byo wabimbarije mu cyumba turi tutari hano muri salon banzu suisi ntiyagukuyemo imyenda oya ntago turaryama twari turi muri kuri hoteli gusa turi kuganira iyo wibeshye ukambwira ko yagukuyemo imyenda mba ngo kubisa urushyi nta nitaye ko bufure wari kukureba mba ngo kubisa urushyi rwo mu maso ntago ari no kumenya igihe urushyi rwakugiriye wowe ngaho rero tugene mu cyumba njye kukuverifiye ndebe ko atagukuyemo imyenda nawe ndakuzi urabeshya sinjya nkwizera uriya nawe si mwizera gye imbere tugende uyu keza nyine bahise bamushyira imbere ngo bajye kuverifiya ko batamukuyemo imyenda niba biri mu verifiye gute simbizi jyewe dore Nixon magoja rero amaze kuva iwabo waba keza yagiye wa kumujama wenyine Fred araparika arinjira kwa Fred aba yinjira yisa umusa wari uri mukuri kabisa ndicuza icyatumye numva ibyo wambwiraga cyagihe ikibazo ubucuti bwawe nawe ugiye kundambira ibintu ubukora ntabwo unabisobanukiwe ariko musa kuri igihe yanjye mbabarira nari bikabisa na n'ibirinzi mbabarira buranywe imisomo hari abantu buri munsi nyine ngo bahora bakura imisomo ariko ntibahinduke top g ukuntu baba bateye ari byo batajya bataho umwanya bro njye mba nagusobanurira ibintu biri serious wowe ntubihe umwanya ugusura umva top g icyo ugomba kumenya rero jyewe ntabwo wankoshona kuri namaze kubibwira jyewe Pauline namubwiye ko rwose sinashaka kwikurema ntumukunda kandi nawe urabyivugira kutamukunda aho kugira ngo tujye tuba turi n'ahantu aguhamagara dusitresa kandi utamukunda wowe ntabwo watuze n'umukobwa muri Serie nka Pauline cyangwa n'undi nkawe wowe umeze nka rusake yariye neza igahaka ubu wumva buri nkoko kazi ari wowe wayirukankana ukayirukankana ukabibwira ngo nza kugura ibigeze ku birenge ubwo njyewe nyishyize mu rwego rw'inkoko nguhaye urugero rwa rusake rusake ukuntu iba yirukankana inkoko iyo ibonye ishaka kwirukankana mu kandi kanya ukabona mirirukankana indi ese ubundi ubwo wahindutse Nixon makwe wahindutse ntiwarabonye uri uwo mwana wakundaga umwana mwiza utuje nyiramhinga wisobanukiwe ukamubura kubera guheheta kwawe Pauline ese umukobwa usobanutse ubwo rero yaza akomeza kugukunda utetyo none kariya ka keza bigaragare ko ari inshyerutsi ari akantu kari kwiga n'ubusire katara nabumenye neza buriya ni hari utangiye kugera turiya tubino ari mu gatayike niko kaba kagukanze nta kindi ni inzobe bakisobanukiwe ubu mugenzi wawe ni yibona umwana mwiza ntabayeho neza Tom narimo kurya inkoko yokeje ifi n'uriya mwana wowe waguciye mu nyanyinuki ngo ni nyiraminga none se Fred urumva agiye nyine warawangira ihe nama nyine nkore iki erega giye Fred giye nta mahirwe ngira mu buzima nta mahirwe ngira mu buzima cyangwa amahirwe araza ukaba ari wiyicuka ukayitesha ukayangiza ubu urebye Pauline imico asigaranye ntiyatuje kandi Pauline ni umukobwa mwiza ufite ibintu byose bikenewe ubu se Pauline umugeranye na karango ni keza twari kumwe ubigaragara n'ukuntu kivugisha kavangavanga indimi kazicurika kazicurukura katanazizi neza wabagereranya wowe ugishyize mu gaciro ushatse kureba abari simati n'ubwiza n'igihagararo n'uwavamo umudamu
nakubwira ngo inkuko ishaka kudonda kandi kadonda hani kadonda ngariya ukagira ngo ndakubishye je nagomba kumwishyira man Fred rero na Nixon Magweja bakomeje kungana kuvugana gutyo nyine Fred amusomera nibwo phone ya Nixon Magweja hamagaye yari mami we tubuke ko mami we afite umukaho muzungu nibwo Nixon Magweja yitabye hallo mami uri bungu buhererehe uri he ugira vuguze mu rugo daddy arimo arakubaririsa arashaka kuma muri kumwe mu gapanga by'uburayi ubwo se kubutari kumuha umwanya umugabo wase wa nyina nyine ni umusungu turabisi ariko nyina wagomba kumwita daddy okay mami ndashe Nixon Magweja yakubye phone ahita Chancy Fred byari bivuze ngo arimo aramusezera aciho nyina agiye nyina aramuhamagaye ngo bagiye gupanga iby'uburayi nasi reka tugaruke ariko kwa Nyampinga Nyampinga nawe ubu ni umuntu ufite ibyishimo mbega byinshi niyo murebye mu maso urabibona kweri ni ibintu byiza cyane kweri ariko ibyo byose byari nyuma yuko ashyize ibintu ku murongo ubu ngo basigaye ahuza na mama wa Gentil na Nikita byari mu masambiri ijoro ndetse Nyampinga yari gushyira ibintu ku murongo atekereza ubuzima buzakurikiraho mbega yibaza ku ishusho y'ubuzima bwe yibaza n'ubuzima bayeho kuri ubu ndetse kuri portaye Sony yaravuze byari Nikita turabyuka ko mu gitondo cyashize mu gitondo cy'umunsi yari yasezeye nyina arebye imbere yahise abona Nyampinga ese n'amaso yanjye cyangwa ndi mundarota Nikita yagombaga guseka bitewe n'ibyishimo ariko kandi Nyampinga nawe yarasetse abonye Nikita genda abona ari ukuri yego nyine njyewe ndi Nyampinga uzi kugira ngo ndimo ndibyizera andi masegonda sibyizere ese muno mukazi wa ni wowe koko ngwiye nubanze umpe igihagi barakubwira ko Nikita mu bikabyo byinshi yahise ahobera muno mukazi we mbega ariko mu rukundo rwinshi uzi ko mu gitondo mami yambwiye ngo ntahe kare sinzi ibyara arimo gushaka kumbwira yacaga amarenga siniyumvisha ko mami yemeye kuba umukasana we muri uru rugo ibyo ni ibintu nahoraga nsengera nishimiye cyane nanifuse ariko mana imana ishimwe kamarira y'amasengesho yanjye yayumvishe kayasubisa ibisubizo bikaba bimanutse bikangeraho imana ishimwe ni wowe muri mukazi wanjye nkunda nifuriza kuri musaza wanjye na wundi ndakwifushimira kandi ngo agaciro wabaye umuntu w'ingenzi cyane mu buzima bwanjye ni ukuri ka ngo ushimire n'imbere y'imana irabibona ubufasha ujyemo mu buzima bwanjye n'ibitekerezo utazabona ko n'umunsi n'umwe nzabitesha agaciro ntugire ikibazo ni njye muri mukazi wawe wanyawe Nyampinga ntacyo yari afite cyo kurenzaho uretse gusekaseka gusa yishimye atwenga mwenyura kweri n'ese umunsi wari wagiye kuri kaminuza oya nagiye kwa mucuti wanjye hari ibintu twagiye gukurikirana nawe arimo arashaka ishuri kaminuza ntarabona aho azajya kwiga arashaka guhindura nari namuherekeje ariko we ntagaziga hariya ngiye nzajya kwiga ari aho nziga nayo nari shari buzi waziga handi barimo gutera story rero reka tugure cyo kuri Nyampinga uwo yari mu nzu arimo guhindura imyenda ya princess byari nyuma yo karangije kumwaza telefone ye yarimo guhamagara yarinde yari Stella buryo joro Stella ntiyashatse kubirara na bimubabariza umutima alo Stella bite nyirami bite ayi bite ngiyemeze bon ye bose umva sinakubonye ku kazi uyu munsi ariko reka ibyo mbereke ngufitiye amakuru ibi bintu sinabirarana cyangwa mpumirize bigomba kukugeraho kuko tunabimenye Stella rero yatangiye kugira Nyampinga yisha ibyabaye byose bya Magweja uburyo Nixon yaje akinjira iwabo muri salon gutya akabagwa hejuru ngo batanakomanze we na murumuna we Keza ni inambaye n'utwenda two kurarana n'ukuri kw'Imana njyewe nibajije ubundi hari abasore ureba inyuma ukabona barasobanutse ariko wamenye imico ye n'ibikorwa bye ukabona n'umuntu utisobanukiwe habe na gato mbega ibintu bitangaje njyewe nibyantungura nonese ubundi Nixon yahisemo ubu buzima ubundi kubera iki iyi nama nakugira ubwira murumuna wawe umuntu aha ejo tuniza amatwundi se wa mugani we niwibuka Nixon guhera mu gice cya mbere cy'iyi nkurura season ya mbere cyangwa mwarabyibagiwe niba ubyibuka mbwira muri comment igihe yajyaga kumufata muri gare nyina yambwiye ngo ajye kuzana umukozi w'umurugo iyi nama wagira murumuna wawe rero Stella ntazibeshye ngo aravuga ngo yabonye shuri na gato nyuma y'ibyo biganiro rero Nyirampinga na Stella bakuke phone ibindi bazabikomeza ejo barakorana ku kazi kuri hoteli iwabo waba manager Tom amasaha akomeje kwicuma ndetse no ku gihe cyo kugera mu umuntu akiyorosa amashuka cyari cyageze mu gitondo nk'ibisanzwe Nyirampinga yisha yarabyutse atangira gufasha umukozi wabo wa Tom dore barangije gukora ku kazi ka mu gitondo yaramufashije kweri uwamari mujamari njye rero ngiye ku kazi princess ndamugusigira ukoresha uko ushoboye umwana arye neza hage ntumuhe ibirengeje urugero igihe cyo kumwozora mwoza kandi ntabure no kuryama nindangiza akazi nimugoroba ndagaruka hano ntugire ikibazo ndamwitaho ngiye nkunda abana ndamwitaho cyane ahubwo biranshimisha kumwirirwana amaze guha rero ibyo
kubwirizwa nyine uwo mukozi wabo wa manager Tom na Grace ngo ni Mujamaria nyiramenga yashagombaka kujya ku kazi akerekeza yo kuri hotel impamvu ariko na yindi manager Tom yari kujyana na Simus ngo kuri company kuri headquarter kwa kazi kase ngo hari ibyo bagiye gukora nyine by'akazi ntago ari buhere kuri hotel kuri nyamenga nawe nubwo hari byatwite ariko yabaga afite courage zo gukora akazi utuntu duto duto mama wa Argentina nawe no mama nyine damu w'umukurajere cyane mu gitondo bwa rabyuka kitegura gahita cakagenda Argentina nawe turabiza ari bize cyane mu kazi ke yabyutse ahita ajya ku kazi uwo munsi kandi nikite na hantu yari kujya yagumanye mu rugo aho na muramukazi we ukuri mbega yishimira cyane nyampinga muramukazi ngiye uraguma hano ngiye njya ku isoko gushopping kandi ugiye guma hano tuze ntuzi ukuntu merewe uwo mwana wacu atazahura n'ikibazo we na kibazo bigeze rero mu masene za mu gitondo nibwo Nikita yateguye uburyo agiye kujya ku isoko amasaha akomeje kwicuma ndetse nyiramengesha nayo yari yageze kuri hoteli mu kazi ke muri ako kanya kandi nyiramenga yagaragaye uri heza esikariye agiye ku cyumba ke yarafungwe yinjiramo imbere arimo imbere rero yumvishe umuntu akomaza ku muryango w'icyumba ke yari ngufungura agifungura yakutanye n'ishusho umuntu wari umuhamagaza imbere yari Nixon Magwesha kuri nyiramenga mbega byese bimubona nk'ikintu gikomeye cyane nka surprise ikomeye cyane igikatu mbega wowe urashaka iki hano niwe nje kureba ariko nyiramenga mbega nyiramenga isha yamubazaga ubona murebana ese nyiramenga ubundi urumva ariko se ririmo ngiye kubonaza kukureba ubwo se nje hano kuri hotel nka gusoza aricyo byabitwaye ikibazo ahubwo ngomba kubanza kwibaza igihe azamukaga zine escalier esteraho kuri reception ntabwo yakubonye Nixon rero mva ngiye nkubwire ubuzima bwanjye giye bugendere kure umvire mu buzima kuri umbabarire ndakwiyemerera kiro gukomeza kujya untesha umutwe ah ko bimeze nko hari ikintu umvishe se kuri je cyangwa Estera yamaze kukubwira wenda makuru ko yansanganye umusigaye mpuza na murumunawe kesa yabimbwira atabimbwira se ibyo birandeba ngewe ngiye cyo nshaka ikindi va hano kuri iyo hoteli nyiramenga arashatse gusubizaho urugi ayiwe yikanze Nixon Magwesha ahamwitambitse n'imbaraga si ariko ubundi ugira ibisazi ugira ibiraburizwa Nixon rekuru uyu muryango uhita uva na hano none se ugiye urabona wowe wandusha imbaraga we kuri umukobwa nkaba umuhungu urabona wowe wanyigerezaho wowe wandusha ni wandenza amafi urashaka ko twipima si imbaraga urimo urazunguza ikibiriti ngo uve imyamba isigayemo Nixon ni uko yivugishaga harya ngo uyu mukobwa ari gukirana n'umusore muri fiancai ngo abagira ngo azumve ko azajya amwikubitira buretse nze nkurikire kutazanshobora wowe Nixon yahise suni ku rugo rugi n'imbaraga ariko kandi nyiramenga isha uyashyiragamo agatege yashyizemo kimwe ngo kugira ngo Nixon Magwesha atinjira Magwesha sikari igisare byarangira ko uyu muntu niye buriye imbaraga ze zarangira aho ngaho mbega zo gusunika Nixon rirabashije gukwinjiramo imbere yahise asubiza urwo rugi arafunga ahubwo niwe afungiyemo imbere bikanze rero wasigaye mu cyumba cy'inkotenye arabo babiri mbega ariko ubundi reka nkubase nibyo Nixon yivuza aseka mu gasuzuguro ubundi ku cyuntinya nyirami urindo ntinya ngende igikoko giteye ubwoba se urindo ntinyira iki wagize amahoro tukajya twisanzura nge nawe ntukaje ugira impungenge umbona imbere yawe ariko Nixon ubundi uzi ko buryo uri umushinzi cyane ubundi se kuba wafunguye umuryango urumva gihe hari ikintu wankoraho bikakwemerera niyo udashaka rero ko nzakwanga ubuzima bwanjye bwose gerageza ushaka uburyo utangira ujye unyubaha kandi bitangira aka kanya twubane nyirami nta kintu kibigeye nagukorera icyo nagukorera ubwo cyaba ari cyiza byaba ari uburyohe gusa icyo ugomba kubanza kumenya kubera wowe ubu ngubu ubuzima bwanjye busigaye bukakaye sinabona nuko nabisobanura byose kubera wowe sigaye mbayeho ubuzima bungoye none se uko nicara nkagutekereza nkakuzirikana cyane mu buzima bwanjye ubwo se gi nawe ushatse kwibuka wayoberwa ibintu byose byiza gi nawe twanyuzemo nibingahe se birabarika se none se ubwo ngiye nkicara nkabitekereza numva nguwe neza mbona kugiye kwegukanwa n'undi musore udafite icyandusha kabisa ubwo se urumva ari wowe wabyemera sha yaba fight ikaba fight ariko buragiye mu babyemera sindimo wapi nturimo se gute gutera iyo nkwano wajyanye wacu bazazi gusubiza ushatse wanaceceka ubwo buryo bwa sura runyutsamo ibiki nibyo nge nawe twakundanyeho urura rukundo se rumara igihe gito yakuriya ubundi nirwamaze igihe gito none se reka nkubaza hagati yanjye nawe ninde waciye undi inyuma ubu ngubu ubonye ndi kumwe na Tom wanjye urashaka kwica icyizere asanzwe angirira ntuzi ko umuntu yakubabarira agusanze mu makosa ariko kongera kukwizera bikaba intambara ubwo se warusobashatse gusobanura iki kwinjira hano ku gatuza winjira hano muri iki cyumba cyanjye ubwo se arimo ikihe kinyabupfura ntugerageze no kunyigera ahubwo urazi unyiyegerezamo ibiki wowe nagukuye mu mutima wanjye tayari namaze kukwibagirwa
Wowe, wewe warambabaje cyane, ambabaje umutima. Ureke ibyo wivugisha ngo usigabaho ubusima bugoye. Ese wabyishakiye se? Ubu ngubu rero nikundira Tom. Naranarebye mbona imico ye. Niwe mugabo nkeneye mu buzima bwanjye. Mu nkuru y'ubwo buginga bwawe, ufungure nawe muryango uhita uca ugende. Ugende ntarakoma kamwe, ntaravuze induru. Ah! Ese ubwaye, nyirami, wowe ngiye magwejuru wo kumbwira ibintu nk'ibyo. Nyine ibyo bimwe nanjye mwirinda byumva, nabaye Nixon magweja udasobanutse n'iji yanjye Freddy yimbwiza ukuri. Ikamara ivu. Akambwira ngo nshaka ukuntu mpinduka ngo niba nshaka umushiri ngo nshaka umwe ngumana nawe ngo ndeke kujarajara. None se ubwo umutima wanjye urumva wahitamo nde? Ni wowe nahisemo. None se umva n'ikinzanye ahubwo mbasanye kubwira nyirami. Ejo navuganye na Daddy arashaka kumva hano muri Kigali. Nyine afite izindi kampani n'iburayi n'iki. Arashaka kumva muri Afurika. Ngiye nahise mbihakana kuko gise nshaka kuva hano i Kigali. Impamvu imwe yonyine izatuma nemera kugenda nkajya i Burayi. Nuko uzemera tukajyana. Baretse tukajya kwitangira ubuzima buryo cy'Iburayi. Ntawe nzajya, nta hantu ntamwe nzajya ngiyewe. Njyana nawe hehe, we kigira ngo uri umuntu mwiza kuri njye. Kandi ibi bisunitse ari uwe hehe si gusa. Ubwo se ndakuyobewe, wowe genda wenyine, nzagumana na famiye yanjye. Ubu buzima bwanjye ngiye buranyuze. Icyo ukoze ari nka Tom, umbwiye ngo tujyane. Aho yambwira hose twajyana. Yaba ari njyewe ubyiyumvamo cyangwa ari we ubyiyumvamo twajyana. Ariko wowe. Ariko reka nkubaze ubundi nyirami, ubundi ubwo Tom ushaka gutangira kwangiza buri kimwe cyose kubera uwirirwa umuvuga mu kanwa kawe. Ese nyirami, ubwo ngubwo uwo Tom ntabwo wamwibagirwa, ntibishoboka ko wamwikuramo inzira zikiri nyabagendwa. Cyangwa impamvu utamwibagirwa yaragusujyoye ngo ntabwo mujye mwibagirwa ngabo urukundo rwa mbere. Kumwikuramo urumva bidashoboka. Ibyo si birakureba iki? Kwa batwara bikurikiranye bitarabayeho, ibyo ntibikureba. Uburambaza iki? Vera no mu cyumba. Ndagusabye umvire mu cyumba. Mva mu cyumba njya he? Asha. Ubundi se bakubwiye ko ibidoza nabyo ayo mashini bikora umuhanda ko ukora bikaba ari byo biwugendemo gusa. Ntari n'igihe batabyemera ko byongera kwanyura. Ubwo rero kuba mwana bikoze, nanjye uyu munsi ugiye kumva uburyo bwanjye aho bugarukira. Nyagasani, mujye mwitonda. Nyirampinga rero nawe niyoroshye, yahise yegera Nixon Magweja ahitamo kupita urushyi. Araramubyatura. Duhere mu kuse gutya ruravuga. N'undi munsi utazongera kuza kumwira ubwo buginga bwawe n'ubucucu. Uzi ko nta n'ikimwarugira, uzi ko utanisobanukiye wowe. Mvira mu cyumba. Nixon yari yamaze gushyira umutwe rero, mujye mwitonda. Ntago ayo magambo nyiraminga yishara arimo kuvuga yarakirimo kuyumva. Iyi kanzu yamuteruye aracurika neza neza no kugitana ngo pi. Nk'ayandi irimo araterura ngatimba hasi. Cyangwa nk'uwa wundi ngo waterese undi muhungu ngo akarambirwa umukobwa umuhungu akumva ngo bivuyemo. Umukobwa aramubwira ngo wankubise umutego se ndanga. Mbega yaratira kubita hasi nk'umuntu wari ufite umuba wari umuremereye ageze ahantu ari bubutura agahita ariko agakubita hasi. Undi yaratatse. Urashaka kumuriha iki? Urashaka kuntwara iki? Ubwo bwabonyamaswa bwawe utaza kubigerageza. Urimo urakomanga kuri pirizo. Sinzakubona kubabarira. Nyiramenge yakomeje gutakamba. Ariko Nixon Magweja we yakomeje gufungura ibifungo. Uyu munsi yaje ngo ari simusiga mbega ngo nk'iyagatera. Ibisare byabayeho kuva kera nyine ngo yagatera siko byagenze ntimubise. Ikindi kandi twibuke ko Nyiramenge isha akiri uva gifite ubusugi bwe bwose. Nixon, ushatse warekera muri akomanga kuri pirizo. Nyiramenge ashaka kumenyura ngo tura gutya ngo mwiyake ahita avaho ku gitanda. Nixon aramutsindagira gutya amutsindagirira hejuru gutya. Iyo Nixon yamutsindagiriye gutya yamuteze amavi n'inkokora ashirimo no kurwana kandi no gufungura ibifungo by'ipantaro y'umukandara we yari yamaze kuregeza. Yagiye kumva umuryango urakomanze. Nyirami, urimo uranyumva? Manager Tom yahageze. Ngaragira ngo ugende mujye gupanga ibyo mwapangaga n'akazi ngo na Stella kuri reception. Ubu yari undi mukobwa witwa Benigne nawe ni umukozi ukora aho ngaho. Mu gihe Nyiramenge ashaka gusubiza uwo mukobwa rero yikanze Nixon Magweja yamutsindagiye ku muntu wa gutya kugira ngo atanakopfara. Umukobwa rero ngo ni Benigne nawe niwe wakobwa bafite ubwiyemezi badashaka gusubiramo inshuro ebyiri. Amakuru yari yayatanze. Ubundi ntibimureba yaza cyangwa yataza ngo manager Tom yahageze mbega. Ese ubundi ufite ubukinga bungana gute? Uri igicucu? Tom yageze hano? Mbabare umvire mu cyumba. Hita ugenda. Genda bitakubana birebire. Tom yahageze. Utiteze ibibazo nanjye uneze ibibazo. Ndakwiyamye ndekura. Oya, nanjye ndabungeho. Nk'ayandi irimo mama munyana nyine ngo nanjye ngo nk'uko bareje bigendera. Aya mahirwe mbonye se simboneka rimwe. Amahirwe nk'aya nyiteje ngo kubera amagambo mbwiye. Tom se ni biki? Ibyo uri muri wigira iza nkana. Ntabwo we wangeraho. Genda umwana warikije umuntu n'umwumbati byo mu cyaro.
ndekura ndekura narabirakariramo ndekura cyangwa nkurume uwo rero ugiye kwikakaza wowe nyiraminga uratuma nkoresha imbaraga kugukuramo imyenda ngaho gerageza urebe ayiwa Nelson isari wazoyishyikari nk'igisari wagira ngo akoresha ibiyobyabwenge mujye mwitonda hari abantu baba bakoresha ibiyobyabwenge barakubwira ko yatangiye kumufungura ibifungo ishati ya ini yitwa uniforme twakazi tumubera turi agakaravati kadodeho gutya akabona kandi kantu kakajira inyuma mbega yari ishati ni jipo ariko aryambara amajipo maremare n'igihambaro tugufi uyu munsi kugamahirwe ngo yashakaga kwambara nk'uyubashye yambaye ndende hari n'igihe usanga yambaye utuntu tw'utumini kuri hoteli nurajya kuri hoteli si wowe n'abakobwa bambaye utumini cyangwa undi munsi ugasanga yambaye ibintu birebire ukagira ngo si wawundi wabonye ejo nyirampingaro ntishaka ubwo gutya yamukubise ibipfunsi arashunagura wapi yari asigaje ngo kuruma mbega nyirampinga ntakunda kwambara amasuti amabura mbega ariko yari yashyizemo akantu k'agasengeri keza cyane kweri ariko nako kagarukira ku mukondo yashaka guhita muzamura rero ngo amukuremo iyo myenda mu gihe akirimo kubikurikirana gutyo yagiye kumva yumva hoti nyirami yaremana ajya Tom burya ngo umuntu ukunda undi ngo hasamo n'akantu ko kumutinya barakubwira ko kumwitaba aribyo byabaye ikibazo noneho undi ariko yashaka kwishyiramo akanyabugabo ngo amuhamagare Tom atabaza ariko se mpago ejo yahise amufata umuntu nibwo manager Tom yafashe kuri panya y'urugi ashaka gufungura urugi umva abantu barimo imbere bakomeje guceceka ese nyirami wari manager Tom urimwo warwarimbye wasinziriye byifashe biti ko nzi kurimo manager Tom yongera komanga atangira noneho kugira impungenge hamagara security kuri portail baze hano bicara n'urugi ubwo se ni gute nyirami ngo yabatarimo kwitaba kandi arimo imbere aya masaha wenda harimo ibibazo yaba yarembeyemo se umuntu ukunda undi ariko urabizi umutima uterera muwe mbega ariko hari ibibazo ntibiba byoroshye mbega ahise urumva byagenda bite asanzemo abandi babirira agasangamo ureze tuze turi aba basekiriti ubu se nyiraminga hari ikintu yamubwira akakizera cyangwa muri ako kanya kandi nyiraminga yagerageje kumwiyambura kuko bari bamutsinze gutya n'amafi gutya n'inkokora nuko umunwa bamufashe nyiraminga yashatse kuvuza induru cyane nk'umuntu utabaza nk'inzihiye ariko Nixon magwesha wapi ubu yakomeje kumufata umunwa kugira ngo ntavuze induru yari yose nibwo zamu yazamutse afite kirangereze kirangereze ni nyine gutyo kugira ngo abariyo aza gukoresha yica urwo rugi yatangiye kuruhondagura ahashaka aho yanyuza gutya agasunika gutya nibwo nyiraminga yashyiriye yatangiye gutitira afite ubwoba bwinshi yibaza manager Tom naramuka yinjiye akabagwa gituma ari kumwe na Nixon magwesha ese ubu yamusobanukirwa yakizera ibyo nyiraminga yashaka aza kwisobanuramo atureba ari wese umukunzi wawe wabyizera ariko mujye mumbwira no muri comment uko bimeze ngo twaraburanye ntago biba byoroshye urugi mu rw'icyovavu wasa nka yarembeyemo imbere aho abasekiritari bambaye uniform rero mu gihe barimo kukerekeza urugi rutangiye akabunuka kirangereze gutya bakinjijemo beguye ku buryo banarungurukamo nibwo basunitse gutya babona rurifunguye nibwo manager Tom rero yatangiye kwinjiramo imbere hari abantu baba baje kwica inzugi ukagira ngo barabyigiye mujye mwitonda nyirami ya manager Tom atararangiza kuvuga izina rya nyiraminga yisha yatunguwe no kubona nyiraminga ari ku gitanda na Nixon magwesha nyagasani yabaye nk'umuntu uguye mu kantu uguswe n'inkuba utunguwe kuko ibyo yari abonye ntiyabyiyumvishaga ko ari byo yakubitana nabyo akinjira muri icyo cyumba muri ako kanya nyiraminga yisha bari bamurekuye ku muntu bari bamufashe gutya ku munwa gutya ngo atavuga nyiraminga icyo yakoze ni iki burya wo ukunda ngo hari n'igihe umutinya yakomeje kwitegereza gutya nk'imbwa iri kureba filime ari kureba manager Tom ndetse yaribazaga ngo ese manager Tom arantekereza gute ubu arimo aribaza ibiki ubu samfasha ate nyiraminga yahise yiyambura Nixon magwesha kuko bari babaguye gituma nabo basekirite bameze nk'abagundiranye gutyo kugira ngo n'abantu barimo birimo imwe ngo bintu bita ngo ni romance njye simbizi neza muzabimbwire muri comment njya numva babivuga nyiraminga yahise ahaguruka kuri icyo gitanda vuba vuba agenda yihuta asanga aho manager Tom yari ahagaze manager Tom nawe yumiwe ari gukanura gutya we ntiyumvaga ko ibyo abonye ari byo ari kubona mbega Tom mbabara ntumfate nabi njye nta kintu icyo ari cyo cyose naba nakoreranye na Nixon ni ukuri ko Imana unyizere ndabizi ko nzi neza muri ako kanya manager Tom yari yacecetse ameze nk'igipurizo kigiye guturika umujinya hafi ya wose wazamutse mu gituza umujinya wareze mbega aha ntacyo ari kuvuga ibi ni byo bita gucuruza ifurero gufuha aha ngaha uri nk'umuntu ugira inama nyiraminga yisha wambwira ati ntukore kuri magwesha kuko yahita akubitwa n'urushyi mbega cyangwa ikindi kintu Tom wagize icyo uvuga Tom wamvugishije nyizera nta kintu icyo ari cyo cyose uri gukeka njye naba nakoze atarangiza kuvuga ibyo bintu yibaraguzwa akavuga nyiraminga yisha manager Tom yahise akubita mu nyuma geuka
asohoka muri icyo cyumba. Ariko nanjye niko nabigenza. Manager Tom yabagishyizemo ubusirire bwinshi mbega ariko yamanutse kuri esikariye yihuta. Iyo gira nk'akantu gatatu kira mbega ari guhita abanza amazuru hasi. Nyiramenga abonye ibyo nawe yahisotse yiruka. Ahakurikiye Manager Tom nawe kuri izo esikariye mbega ubibonye waseka. Ufite nka telefone kaba recording wazibaza uta abantu bari mu biki. Yahamagaraga Tom se reka nigeza bamwikirisa. Manager Tom gahunda zose z'akazi urya urukundo rwakica n'akazi. Yari afitanye kuri reception bamuhamagara ngo na Estera Mbega. Reka isagana ku modoka yahita ikubita ikiboko. Mujye mwitonda kwa mukumanda urya wakwita n'umuntu utwaye avuye mu bibazo nk'ibida. Ubwo se urumva barimo kubona. Nibwo nyiramenga nayo yahageze kuri parking nibwo yakubitanye neza ni muri portail imodoka ya manager Tom iri gucaho umuyaga gutyo ngo byo. Nyiramenga yisha rero yahise yibwira ngo ubu ngubu nta kabuza sinzi aho nzabigarurira manager Tom ibyo abonye nibyo bimurakashe. Nyiramenga yarebye gutyo mu gituza reka da ibifungo kagasengera kamukonda uti ntabwo ibifungo byari bifunze uko Nixon Magusha akabifunguye. Mbega yarameze nk'umuntu usotse bagiye kwambara izo mpungenge zari zamuteye neza no kwibagirwa gufunga ibifungo by'ishati. Byabaye ngombwa ko ahita afunga ibyo bifungo vuba vuba ahazamuka za esikariye ahasubira muri cya cyumba. Ageze muri esikariye hagati sinzi umutima wamujeho ahasubira kuri reception amanuka yiruka. Stella Tom avuye hano arakaye cyane byizere avuye hano sinzi ko azongera kumvugisha ndamubabaje. Ese reka mubaze nyirami nanjye ndacyarimo kwibaza ubundi bije bite ni gute wisanza gusanga mu cyumba na Nixon mwifungiranye mwashize umwanya. Stella wambabare ukanyizera basi nyizera ngewe Tom sinigeze mutumizaho sinzi ukuntu nabigusobanurira nisanze nanjye muri ya situation. Ndakwinjiza ubwo mfashe ahave kuri no hotel agende nuko nize ibibazo gusa munamfashe iriya ponye bayishe urugi barwishe ngongere rufunge ibintu byanjye ngiye kubisigamo imbere. None so ugiye ngiye kureba aho Manager Tom yaba yagiye niwe ngiye gushaka simbonye umwanya wo kumusobanura uko ibintu byatangiye nimubona ndabasha kumubwira uko byaje. Yewe pole disi mama ariko Nixon genda abone amaze gutera isesemi. Barakubwira ko Nyiraminga yari afite foni ye mu ntoki yagiye yambaye iniforume z'akazi asohoka kuri hoteli ariko ubona atarwiyambitse arimo guhamagara Manager Tom. Yarahamagara telefoni ntibayita bambiga acagamo ntibayitabe. Nyiraminga yakomeje guhamagara telefoni ahubwo yikanze ari kumubwira ngo umukirwe ahamagaye ngo yabaye umukiriya. Byari bisobanuye ko Manager Tom yahisemo kuzimya iyo telefoni. Nyiraminga yahise ahamagaza moto yarimo kuyobora ngo imujyane iwabo wa Manager Tom. Nixon rero nibwo yavuga muri cya cyumba rero ahamanuka za esikariye. Stella amubonye yagiye amusanga. Ese amuhungu we ubundi ufite ibihe bibazo uvugira ibibazo byo mu mutwe ubundi ukomeze nk'umuntu w'umushinzi utisobanukiwe nge sindamenya abantu nkamwe ko mutekereza. Icyo nizera nge sinabishidikanyaho uriya mwana w'abandi bamufarushije none dore umwijije mu bibazo ariko umuti wawe uri kuziko dore urimo urashyuha urimo urabira ugiye gutogota. Ariko ubundi wowe iyo umuntu akubashye kuki utamwubaha kuki ushaka kwinjira muri gahunda zanjye ubundi ibyanjye byinjiramo nkande wowe gutange kunyigira hano matrice w'ibyo byose birakoreba iki ndi wawe ntiwavuze ngo mvagavaga amaguru mve muri salo yanyu isi nzongera kumenyera wowe kushaka kumenyera kwamwe muntu ndukana muri umuntu wawe keza sinabyemeye kandi kumwe na nyina Mpinga muravukana se birakurya icyo uzi igihe twamenyaniye wowe uri icyo naba nakoze cyose kandi ndamase we niba atashaka konza hano kuri hoteli nabikoze nk'agahato nibyabaye byose nabikose kandi kubera njyewe ngeze njye ntsindwa keretse umuntu namwiyumvishije na mama umbyara najyamenyera gutyo. Nixon amaze kuvuga ibyo bigambo byose kubihura kure rero yaciye aragenda. Nyiraminga yisha nyuma y'urugendo rurerure rwa ku kamoto yagaragaye ku gipangu yari yinjiye no mu gipangu arisanga niba baramuzi agera iruhukije icyo bakiraza ariko ashimira n'Imana kuko yarabonye imodoka ya Manager Tom iparitse mu gipangu cy'iwabo. Ese yibwira ko Manager Tom yaje iwabo kandi arimo imbere ari mu nzu direkta yahise yinjira. Direkta yaragiye abantu bari bari muri ayo masaha agera ku cyumba cya Manager Tom atangira gukomanga. Tom mu mwanya ndakwinyize tuvugane ni ukuri ntumfate nabi nta kintu kibi icyo ari cyo cyose naba nakoze wampaye umwanya n'amahirwe nkagusobanurira buri kimwe cyose wampaye umwanya. Agerageje gufata kuri panye nibwo urugi rwafungutse undi ntiyago yari yashyizemo urufunguzo byari ngombwa kwinjiramo imbere. Akigeramo imbere asanga Manager Tom yirambitse ku gitanda yari ahumije ari kureba mu kirere ariko yafunze amaso nk'umuntu uri kumedita mbega nk'umuntu uri kwibaza ngo nayakandagiye. Nyiramenga rero yabonye ko agomba gushyiramo akanyabugabo haba ari bwo n'umuntu ariko uba ufite umujinya ameze nk'uwenda no guturika
ameze nk'igipurizo kina ko bastinga gake gake yikanagira yageze aho ngaho arahagarara to iminota 5 cyangwa 10 yonyine mbabarira uyintize umbwire imvune imvano n'ukuntu byatangiye nyizera ngenda gukunda ibyo utekereza gi sinabe gukorera no munzo sinaguce ayiwe atarangiza kuvuga ibyo ngibyo ngo ntiyamuca inyuma manaje tumese muca mu ijambo uziko byaba byiza undetse nkaba ngumye ndi genyine please ndakwinginze bugiye busotse muri iki cyumba oya nago byo nabasha kubikora keretse no baza ko ushaka kumva ukabanza kumva ibyo nshaka kukubwira manaje tumese aguruka n'umujinya mwinshi ariko urabona ndi kiguti kigufi buri wese aza cama babigusa nkubwirirwe gutese mvuge nabe kugira ngo unyumve ese namenyere rero ubundi kugira ngo uhitemo kumura ibintu nk'ibi nagutumyeho umuntu ngiye ubwenge ndazandikomangira warurimo imbere wigeze unyikiriza ntiwanyihore ukanca amazi hanyuma turinda twicuruke n'amaso yanjye gutya sinasanze mupfumbatanye ku gitanda n'uriya musore ugahitemo kumura ibintu nk'ibyo rero nuvuge ko ufite ubusugi niwe ushaka kubwegurira se seto ibyo bintu byabaye amagambo batangiye kwinjisamo nibwo koki konzi ko ugira ikinyabupfura menya kuko unkuri amakosa kuba ngwe ibyo bintu ngo byubusuki kuri giye genda bona nakosa nkoze mu gitondo cyo kuva ha ni warufite gahunda zawe umwana ukamusigira mu Jean Maria kugira ngo princess ataza kubatesha umutwe rero hariya kuri hotel ubundi siko mujye muba muri kumwe ubyishimiye uyu munsi byakuje mu biti nuko warufite gahunda n'uriya muntu wawe wagira ngo ataza kwica match Princess ataza kubikira match ataza kubaririra ruhande muri kuryoshya kwanyu ese ubona nge nari umusore ufatika ufite ubushobozi bwose so nge se sinkeneye urukundo wama nange nkumva ko biba byibereye ariko ndakuba nkubaha n'imyanzuro wafashe ko ubusugi bwazaburinda kugeza tubanye cyangwa ushakanye na shiri wawe gorobona maranga mutima yawe kuyihanganira byanze ubuntu kwe gutuma Nixon kugira ngo agusange mu cyumba nta n'ikimwarugira ubona manuka ari yakureskariye umukondo wose uri hanze bifunga mwabifungwe n'ibindi ntazi byo mwakuye mu simbisi ubwo simbere buri hari ikindi kintu ari wambariyemo ubwo se urumva wambwira iki ngo gira ngo ngiye nkumve wowe ngiyemba mbona nambeshye kugeza no kuri isaha ndimo hagati niba unkunda niba ari filime ubu nkiniraho simbisi niba ari indundi niba ari nyarwanda sinzi filime ubu nkiniraho niba ari comedy ubundi ubwuzu buhabari ngiyemba numva mu mutima wanjye reka nkubwire ntago ugeze unyubaha na gake none umwe agusangana n'uriya muntu byibuze yaba ari n'undi atari uriya w'ikirara kuko uyanganira kose bene aka kageni warangiza ukankosereza koko uzi ko njye nawe ngenderana nawe sinanagukoreho nkasanga mwifungiranye n'imyenda mwayifunguye ye ntago niyumvisha ko ubu ngubu utazongera kunyizera ntago kinyizera ariko reka ngo umwanya wasanga ari umujinya gusa njyewe nizera ko umujinya wawe nugabanuka cyangwa ukarangira nzagusobanurira buri kimwe cyose unsobanura buri kimwe cyose kihere ko kuri kwisobanura ibintu bidafite kipfa na ruguru biragaragara ko ubuze n'icyo umbwira icyo ni ikimwaro nuko waje hano no kujijisha gusa ariko reka nkubwire bijyanye n'ibyo wakose n'ibyo wankoreye ngiye cyo gukora nzakimenyera n'umutima wanjye ushatse kuvuga ko uzafata imyanzuro yawe ngiye nta burenganzira mfite bwo kugira icyo nkubwira se unyimye n'umwanya wo kwisobanura ye kuba rero uhisemo inzira ikwiye ku buzima bwawe uko bimeze aye reka buri wese afata umwanya wo kwitekerezaho afata umwanya wo guhitamo ukwiye aho ubanza witekerezeho umenye umusoro ukeneye n'ubutete mu buzima bwawe wahitamo hagati yanjye na Nixon wahitamo n'undi ushaka aho kugira ngo ukomeze udukine nk'umuntu urimo gukina jongere y'umupira cyangwa umuntu urimo gukubita kamari mari bungiye kure ugende ubanza witekerezeho umenye amahitamo yawe ureke kujarajara ibyo niboneye n'amaso yanjye njyewe n'ubusi ndabyumvisha none se Nixon urambwira iki ariko Nixon ubwo nibona uwo mwanzuro ubona ukwiriye koko nk'umuntu w'umugabo nizera cyane nushakurikira kunyizera tutanyuba ntacyo bivuze wifungirana nuriye ubwo nibyo nshubije nagusubiza n'ibibaho gukomeje kunguma imbere njye niwo mwanzuro mfashe kandi n'umwanzuro ukwiriye wa kigaho waretse umujinya koko ukambwira neza ubu ibindi burumva ari byo bikuriye hagati yanjye nawe ariko ibiki wowe ujya gukora biriya kutangishije inama njye urangisha inama ziki niko bimeze yenda byumvishe reka nkureke uruhuke ariko reka nkusabe ugabanye umujinya byibuze mani warakuma n'amahirwe nkabanza nkagusobanurira umujinya usa n'ibihombo reka njye nigendere ariko princesse ndamujyana princesse umujyana he ariko urimo uranjijishamo ibiki k'abakobwa mbasi wowe genda wenyine shaho ndekera umwana urukundo utanyeretse ujye kwifungirana n'uriya kutamujyanye mbere hose se nyirakuru arahari izo mpwe ni nazo nshaka shangazi we grace arahari ndetse na mujama wa mariya umukobwa ubana princesse ntiyabura umwitaho atari mu buryarya
wakigendera. Ye ndabyumvishe. Ngaho reka ngende. Ye urabiho. Nyiramhinga isha yafunguye umuryango. Yagiye yikarumye yiyumanganyije. Ariko manager Tom ntiyarazi uburyo Nyiramhinga nawe agiye mu mutima afite amagahinda kadasanzwe. Agahinda gasaze imbega. Arimo gusohoka muri iyo nzu rero uwa mukobwa w'umukozi wo muri icyo kipango mu Jean Maria yabaye ngombwa kamuhamagara. Muri ako kanya uwo mu Jean Maria yarateruye Princess. Ese Nyirami ubwo ugiye ute nk'abagesera? Wagabanije umujinya wawe byaba ngombwa ugahamagara na Grace aho kugira ngo ugende gutyo utanavuganye na Grace wenda ukamubwira ikibazo wahuye nacyo. Ntabwo ari ngombwa, nanjye ndigaye. Ubu se urumva ngiye bitambabashe binteye n'umujinya? Ni gute se umuntu yakwimana umwanya wo kwisobanura? Byibuza nkamubwira ngo byatangiye gutya. Ahanyirukanye hani wawe nk'ahatananze. None se ubu njyewe uretse ko atabasha kureba mu mutima, ngiye hari ikibi naba nabashije gukora ko nta kintu nishinja. Byose ariko Nixon sinzamubabarira. Data ukomeze gumane na Princesse ujye umwitaho. Nzajya nguhamagara nimero ndayifite menye ko Princesse amerewe. Sibyo. None se ko ntiyagahinda nanjye ngiye kurira. Ibyo bintu byanyu se niba nta makosa ufite kari ibintu mwakicara hasi mukabiganiraho. Njye nari ndimo kubyumva murimo kubiburanaho uri mu cyumba cye. Ariko njye nibaza ko cyari abagabo cyangwa abasore batajya bashaka guha abakobwa bakundana umwanya ngo nabo bisobanure. Ntabwo wenda ari bose, ariko njye ibyo bintu maze kubibona cyane n'iwacu mu cyaro. None se ugiye kuri hoteli? Oya, na hariya sinsubirayo. Arasohaneje ibibazo nk'ibisi. Njye ngiye ku muvandimwe wanjye, nta handi mfiteho kujya muri Kigali uretse hariya muri iriya loji muri ahacumbitse. Yewe, none se Princess ko agukunda iyo umujyana? Oya, ise yabyanze. Ndamugusigira icyo nizera nuko wowe uri umwana mwiza uwamari uzamurera neza. Ye, urabeho. Mbega umuja wa Maria yasigaye abona amarira amubuze mu maso ka Princess nako kazamura amaboko gutya ngo kugira ngo Nyiramhinga yagaterure kamukunda kubi. Mbega urabirebaga disi ukabona warira. Yaciyeho rero aragenda ntiyongera kubarizwa muri icyo gipango. Muja wa Maria yashubije nyine Princess imbere. Princess ari kurira, muja wa Maria nayo yihanagura amarira mu maso agiye kumuha bibero kugira ngo amuhoze amuha amata. Nibwo yagiye rero yibuka ko atakiri kuri ya hoteli, ahubwo si muvandimwe impanga ye yisigaye iwabo wa Janti. Muri ako kanya Nyampinga yicaranye na Nikita iwabo wa Janti. Ubwo Nyiramhinga rero yaje ahagana igipangu yasanze kidafunze arinjira. Nyampinga amegabonye impanga ye yahise agira ibyishimo bidasanzwe. Nyirami ko ugaragara nk'utamerewe neza. Nikita rero ntiyashatse kwiva mu byo bavandimwe, yarabaretse ngo ndabanza mubwire mbega ikitamushimishije. Uko yahageze ubona yariza ahubwo Amiri akirimo kwihanagura mu maso. Nikita akivaho reka Nyiramhinga yatangire kurira rero. Arira nk'uruhinja atangira no gusobanurira impanga ye buri kimwe cyose ariko akabimubwira bitama amarira. Yewe muvandi, muvandimwe wanjye, icecekere. Imana ni nziza izagaragaza ukuri, byose bizongera bigende neza. Nanjyuka iyo nkubwiye ibibazo byanjye niyo magambo ukoresha ukambwira ngo bizarangira byose bigenze neza, ngo nta mvura idahita, ngo wararurira, ngo mu gitondo ugaseka impundu zikavuka. Uko mbyumvishe uwo ni umujinya ni kabagabo bamera. Buriya umujinya we nushira muhakanye umujinya ushire ubwo azakwihamagarira. Wowe wumve wisanzuye, wigirire amahoro, wishyire arezi mu mutuzo, bizagenda neza. Ye ibyo nzavuga naho na Janti azabishyira ku murongo. None so uyobewe ko Janti na Tom baziranye ari abashuti ari abajyama? Ibyo nubyo bigeraho n'ikibazo bigomba kugenda neza. Ahubwo nyibwirira, urashonje? Wariye? Ntago ndarya, ariko ntibikugore. Nta peti mfite, nta biryo nshaka. Ntumbwire ko nta peti ufite, ugomba kubirya. Wowe ugomba kurya ugahaga, ni wihe ibibazo? Ntago ari wabiteye, hari impamvu buriye kandi si wowe wayizanye. Tegereza rero urwe nyimenye icyazanye iyo mpamvu. Uwe nyizera azabimenya kandi azabyimenyera bitanaguturutseho kandi azagusaba imbabazi. Si ngaho ahundi nushaka tubitegere. Ntuzivange mu byo bavandimwe, none impanga bakomeje guhumurizanya. Erega ukuntu biba bigenze n'ukuntu bijya bimera, iyo mbega Nyiramhinga we n'ikibazo. Nyampinga ntajya mutererana, Nyampinga yahora n'ikibazo, Nyiramhinga nawe akamuba hafi ntamutererana. Abavandimwe mbega iyo bavumbitse ngo akarenge uvumbura amaka. Amasaha akomeje kwicuma, uwo munsi nawo wararangiye. Mu kindi gitondo manager Tom ubona atishimye arimo kwitegura kugira ngo ajye mu kazi. Nyuma y'akanya katari kanini yagaragaye yageze kuri hoteli mu Kabuga
kanyarutarama ndetse yageze kuri resepsiyo. Biteste ni sawa. Ese nyiraminga ko ntamubonye hano? Ntabwo turi kumwe ariko. Ntabwo muri kumwe gute se nyine katashe katagaragara hano. Mbure kumukubaza ahubwo wowe none se ntimugize mumura twarahuye. None se kumumbaza. Nyine buri wese yafashe gahunda ze kugira ngo abazitekerezeho. Ariko reka nkubaze none gato. Kuki ugira umujinya mwinshi? Ntabwo ari umujinya mwinshi. Nawe uri umuhungu ni kwa bigenzi umukobwa utangiye kugukina. Yewe najyaga nk'urutono nkagira ngo nuko mufuhira kubera ko dukundana. Ariko wahitamo none no gutangira kujya nca inyuma none akabikorera hano kuri hoteli. Ariko nawe wajya utekereza vuba vuba. None se wamubajije impamvu ariko nawe amubaza icyuhe. Wabona inkoko yawe wayibuze ukabona moya ubwo ukaba ukishakishamo ibiki. Ubwo iyo iba yariwe. Ngiye rwose nabasha kubikaramo. Ubu ni bwo buryo bwiza reka nicecekere. Kuko ndengeje hanshobora no gukora amahano. Njye niko nabyize mu bibazo uricecekera. Ah, ukicecekera so kwima umuntu ngo ntiyisobanure ubwo no kwicecekera. Iyo ngo ibyo byose ni ibihombo nta mpanga. Mpfu. Akira. Reka kanda aho ngaho kuri play. Ukini audio. Urahita umenya impamvu y'ibintu byose. Nta soni. Ni ibijyanye n'iki se Stella ushaka ko numva? Stella yakanzeho gutya kuri kakantu kameze nka triangle kugira ngo bivuge. Ko numva aya majwi seri nk'amajwi ijwi ryawe uri kuvugana na Nixon. Impamvu nakubwiye se ngo umujinya mwinshi utabanje kumenya imvu n'imvano uba uri kwihombya wowe ubwawe. Ejo nabikoze mbishaka nk'umuntu mukuru. Ngenda nsanga Nixon ari kumubona kwa ziri esikariye. Yagezemo hagati n'undi twahuriye neza nari nashyize muri kodi. Nari nzi ko ashobora kwisobanura akavuga ukuntu yabizanye ateze umwe n'abandi bibazo. Ntubyiyumviye se ubwo wowe. Ubwo se nyiramingo we wamurenganye. Urumva se ari wamwihamagariye. Urumva se ari wabikuruye. Urumva ari nyirabibayasana. Ngiye nagombaga kumenya ukuri. Ariko niba ari uwo mwanzuro umbwiye wafashe. Umenye kuri mu makosa. Ubwo umenye ko wamukoshereje kandi ushobora no kuzamwibusa. Ubwo rero bisigaye. Niho ugomba kumenya uburyo umusabamo imbabazi kuko ubu ni wowe munyamakosa. Amutwaye umwe ko mu bidasanzwe. Ubu rero nawe genda ubikemure. Ah! Nanjye umenya ngira umushinya utari mwiza. Ubu se kuki nakaramye umujinya wangira? Ngiye namutekereje nabi numvaga igihe yari yateguye kunca inyuma. Ah, kanca inyuma njyewe. Nta kundi rero kuri wakumenya igisigaye ni ukumenya uko ubikemura. Ukamenya n'uburyo umusaba imbabazi. Nyiramingo wamukosheje ariko ntabwo wakoze ibintu byiza. Wari gutekereza uriya musore ukuri burya ari igisare mbere yo gufata imyanzuro. Ah Stella ndabyumvishe pe. Ariko njyewe reka mbe ngiye ubwo turaza kongera tubiganireho njye nawe. Wangira n'inama. Manage Tom yahisemo kugenda ndetse aho ba Nyiraminga na Nyaminga bari iwabo wa Janti. Muri icyo gitondo hagaragaye Nyiraminga ari kumwe na Nikita mushiki wa Janti. Bafatanye itikanya imirimo yo mu rugo. Kuri ubu Nyaminga bitewe n'uko nyina yabaye nyakubahwa atwite ubu ngubu akora imirimo mito mito. Kuri Janti na nyina wa Janti bo ntabwo bari bari muri urwo rugo bari bagiye mu kazi. Njyewe ngiye ku isoko ndahita nsa. Uwo yari Nikita arimo gusobanurira nyine izo mpanga ebyiri. Niki twijyanire ariko ndashaka kumenya hano ko hateye no ku isoko ryanyu. Nduke no mu mutwe. Nibwo biteguye rero hagaragara Nikita na Nyiraminga bagana ku isoko. Ndetse bagiye muri taxi voiture. Mu gihe bamaze kwitegura ngo bagende, manager Tom nayo yahagaragaye yaje iwabo wa Janti. Aha gisesekaye. Aha bose wa Janti rega n'umujama we. Kandi aranabizi neza ko Nyiraminga impanga ye iba ahangaha. Nde mu byatekerezaga rero n'impanga ye itakiba kuri hoteli. Azi ko Nyiraminga yahuye n'ibibazo ajya aho Nyaminga ari. Ubwo yahise atekereza ko ari iwabo wa Janti. Kubw'ibyago cyangwa kubw'amahirwe ntiyababonye bari bamaze kure ya taxi. Manager Tom nawe nibwo yari asesekaye. Imodoka ye iparitse inyuma ya porutaye yabo avamo arakomanga umuzamu waho niwe wamufunguriye. Manager Tom ninjira wite bro ni saho. Karibu bose. None se ndabasanze hano ra? Banyine nzo. Hari umuntu. Manager Tom rero mu gihe yavuganaga na zamu nibwo Nyiraminga yasohotse mu nzu niwe wari wasigaye. Ubona twite nyine ngenda gutya. Nibwo yajaga naho Manager Tom yari kumwe na zamu. Ubundi agenda amusanga. Eee, uwe se n'undi Nyiraminga ra? Yego ni njyewe. Ye ngenza ngo n'ikintu kimwe nabarizaga Nyiraminga ari hano ra? Ntaho hari ahantu bagiye gato. Ye. None se ukuri umuvandimwe we uvuganye nawe hari icyo byaba bitwahira? Njye nawe nyine hari ibintu tutahuje ngo tubyumvikaneho tumera nk'abashwanyi. Hari ibintu nyine nabonye mutekereza nabi ariko maze kumenya ukuri byari ngombwa ko mpita nza nkamushakisha nkaba namubwira agaruka mu rugo no mu kazi. Ese bofu mubaze? Oye kuki umuvandimwe wanjye wamwimye amahirwe n'umwanya wo kwisobanura? Gose wamwubashyira wowe wahitse wirukankira kurakara. Umuvandimwe wanjye ndamwizeye neza nta kosa ryo ryose yakoze. Rero ntabwo bamusanze bagiye ku isoko na Nikita mushiki wa Janti.
nagaruka ndamubwira ko ibintu byifashe ko hageze umusaba imbabazi. Nukuri wakoze cyane, ngaho reka nkureke. Manager Tom yaciye ava mu gipangu cy'abandi ndetse na Nyampinga yasubiye mu nzu. Nyuma y'akanya rero nibwo Nyirampinga na Nikita bagarutse bavuye ku isoko. Igaragara no taxi voiture gupakurira ibintu mu ibutu. Imyitego yo guteka yaratangiye nibwo Nyirampinga yagaragaye yegeranye n'umuvandimwe w'impangaye. Nyirami, Tom yaje hano mu kivano. Sinzi n'impamvu atababonye. Shere wawe yaje ngo nde winyite ibyo bizina. Si wowe nyirukanye se? Yazaga hano se gukora iki? Yavuze ngo yamaze kumenya ukuri yaje kuvugana nawe ngo kugira ngo muganire. Nyirampinga aho gusubiza yaracecetse. None se ko ntacyo bivuzeho? None se urarakaye? Oya, ntabwo ibyo nabyo mbivuze. Icyo ndi gutekereza nuko yankoreye ibintu bimeze nk'atanye bashye. Ubwo se akanye mu mwanya noneho na Princesa Kamunyambura ngo simujyane? Ubwo se uko uravuga no kuri nyabaki? Yakubwiwe n'iki se? Kuri ubu njye numva nashaka guhura nawe. Ariko ntuvuge gutyo. Wenda yagutekereje nabi ariko n'umujinya. Ngashyire mu mwanya we. Ishyire mu mwanya we nawe ari wowe. Nanjye namurakariye gucya atanyizera kuki nyambuye Princesse. Ariko nawe muvandi icyo ubitekerezeho. Bakomeje kuganira amasaha akomeje kucumba ryongora. Bigaragare ko byari mu masaha 12 n'igice z'umugoroba. Ndetse Janti nawe yagarukagaho mu gipangu avuye job. Arebeye kure yumva imodoka ivumuvugirije ihone mu modoka nawe yaratwaye. Arebeye kure abona ni manager ni imodoka ya Tom ari kumwe n'umwana we Princesse. Uratwibutse muri karitsiye yacu se? Niko bimeze. Hegi ni inshuro ya kabiri nose mu gitondo sinaje hano nabwo. Ubu ndagarutse ariko ikinzanye nje kure umuvandimwe wa Nyampinga nyine. Nje kure Nyirampinga. Wabengiremo suka mumbwira ko hari umuntu umushaka inyuma ya portaire. Yari yaje yitwaje Princesse nyine azi ko Nyirampinga akunda na Princesse umwana we. Ye ntari ureka murabure. Shanti yashuje gutyo. Bamufungurira portaye yinjizamo imodoka imbere. Manager Tom yagumye hanze ategereje ko Nyirampinga yasohoka. Nyuma y'umwanya portaye yarafunguwe nanone agaportaye urugi ruto rwa portaye hasohotse Nyirampinga. Akihagera yabaye nk'uwikanze kuko yarabonye manager Tom. Sinzi ibyo Shanti yaramubeshye agasohoka. Minyata yari yamubwiye umuntu aje kureba yarabaye nk'umutunguwe. Nyirampinga ndeka ngusabe injira mu modoka. Genda kumvira hano inyuma y'imodoka. Wanyami ntabwo twabonye uko tukuganira neza injira mu modoka. Wenda nyine ndabizi nako si wenda wababaye bitewe nuko nakubwiye nabi. Wenda asa nk'ugukankamira ariko reka wakihanganye tukaba ibintu tukabirangiza tugasubira mu bintu byiza. Ubu nibwo byibutse hanyuma ejo ubwenge bwawe wari wabwohereje se? Kubera icyo utafashe umwanya ngo utekereze urebe ko dukwiye kubiganiraho bikagenda neza. Ni wanyimye n'umwanya wo kwisobanura nkubwira uko byatangiye. Ere kure hano umujinya. Asura ko ari umujinya. Hari urwango rubirimo se ni umujinya gusa. Ese reka nkubaza. Wowe uyu kujya utagerageje no kwibuka ngo wibuke igihe navumburaga ko wabyaranye na Debo. Ko naguha umwanya ukisobanura ukangura uko byagenze. Wowe urebye ubona ari wowe umuntu ufite uburenganzira bwo kugira umujinya. Hanyuma njyewe. Ngenzi kwihangana no kwihanganira byose ngende igicucu. Ejo niho nyindukanye nkaho utananzi uvuga ngo ngende sinjyane na Princesse. Princesse igiye bampaye ngo murere uhitamo kumbwira ngo ngende naramusigiwe na nyina. Ngo ngende musige ngo mama warahari. Ngo n'umukozi wanyu arahari. Ngo namushiki wawe arahari. Ariwe shangajiwe. Hanyuma niwambwiye ngo mfate umwanya nitekerezeho ntekereze umuntu ukwiriye mu buzima bwanjye. Ubwo se umwanya urawumpaye. None ahubwo rero reka agiye ngo umwanya ahubwo kugira ngo nze witekerezeho kugira ngo wongere unyizere. Ngiye uransiga hano igendere. Oya ariko. Ntunkorere ibintu nk'ibyo ariko. Mbabarira ubyizere uriya ni umujinya. Ni umujinya gusa nta rwango. Nakunyize mbabarira dusubire ku kazi usubire muri gahunda za buri munsi. Mbabarira Princesse ubu ntaramenye ibijya mbere hagati yanjye nawe. Please ndakwizeye ntari ndabimenye. Abimenye se si umwana umusore gutereta ariko uzi ko nawe uzi kubeshya. None se ubundi kubera icyo kunyizera byakunaniye. Oya ariko ubu guhera ubu nzajya nkwizera gusa mbega nzajya nkwizera cyane. Sinzi ngiye kugutekereza nabi nzajya nkwizera gusa nta kindi. Ubuse nyine ko nabisobanukiye kuri umuntu azanye ibintu by'imijinya abihomberamo. Kuki se umbabaza ejo ukaba warambwiye amagambo nkariya? Ntumena agaciro ngo umenye ngo ugende iki cyawe ugatekereza ko jye nakemera kujya kuryamana na Nixon. Imico ye se ukuntu ari mibi, imico yanduye iriho ubucafu, ngiye najya kumukoreramo imyenda? Umubiri wanjye nk'uwo umushenzi nkuriya? Njyewe ntago nsi, sinshobora ntibizanabaho. Yaryize inzugu, werekeraho rwose kujya utanyizera. Ubuse njye ko nkwizera? Ko mwizera rikama ikizirikomo nagushyizemo ngo umenye ibyo urimo byose ra. Wese unanirwa ute kunyizera? Wagerageje kugabanya umujinya yawe. Ngiye sinkunda kukubona rwose urimo umeze utya. Nagerageza no kugusobanura ntunyumve. Ni ukuri mbabarira kweri. None se ibi ngibi biracyeka ko bizongera kubaho? Ntabwo bizongera.
twigendera ahuka tujye mu kazi tujye mu rugo nushaka uyu munsi turuhuke tuganire nago tujyana nzaze ejo oya genda shaka ubu ngubu uyu munsi mwaka kanya tujye tujyana none subiraho na princesse reba ukuntu ari kuzamura amaboko umunsi umwe gusa aragukumbuye sha ibyo simbizi uri kuvuga ubwo se wowe papa we kuwavuze ngo azagumane na shangazi we Grace ukavuga n'abandi keretse n'umusiga hano nje ariko nyarame ngiye umwana wanjye subira umva yanjya kure ubwo surumva byaba ari byo yingaho mujyane ndonge nzaze ejo oya ngiye nazanye na princesse ngo tujyane twese turagukumbuye ubwo surumva ngiye na twagusiga guti ah ngiye nisubiremo imbere nigire mu nzu imbere rero none suranze urakani nyarame ngo yabasizaho aragenda agendaga naho nyamengare nyami ngiye ndabasezeye ndagiye Tom yaje none si kibazo cyanyu mwagikemuye bimeze neza yego misemo ndabana najyana nawe ye urukendo rwiza ariko take care nyiramenga rero yasezeye abo bose harimo Nikita harimo Janti maze gusezera agaragara ari nyuma ya portail none se nturagenda nanzi ko wagezeye nagenda gute se utambwiye niba ubyemeye ko tusubiranayo narimbizi kugiye kuza tukagenda eh ubwo ibintu byange birapfuje ubigize brag mereza umwana wanjye ubundi washaka kumutwara nkandi rige bamusigiye batangiye brag rero hagati yabo babiri nyiramenga yariyemeye yinjiye mu modoka na Tom urugendo ruratangira nyiramenga tereye princess biciye mu ntebe y'inyuma dore ikiganiro cyaje bari mu modoka bagane babo wa Tom ndashaka kumenya wabwiye n'iki ko Nixon kuba narindi kumwe nawe atari ge byaturutseho ari nk'amahere Stella nyumvishije yanyiretse audio yewe yabiriyo yabiri recordings numvishe ibyo Nixon yarimo kwibara kuswa avuga Ura musore wa baratemeshesha wagira ngo akoresha ibyo byabwenge. Nuko reka ngushimirire umuntu bita Stella bibaye kunshura kabira mfasha. Stella afite umutima umwe ariko. Ese reka nkubaze nyirami mbaso. Ubundi se nyirami wowe ntago nyizera. Cyenda kwizera. Ku cyumba jije gutyo. Nuko njye nkurira nka muntu utanyizera. Gutarana na ntekereza hose. Ku cyo taratekereza uvuge ngo uyu muntu turararana akihangana. Ngo natekereze ngo wenda nyuma yuko kwihangana nkuriki. Ku cyo tarabitekerezaho. Twararanye uziko ndi muri mudu ntibaze ngo iriya mudu yarangiye gute ye kuri kuvugira mu megane si byo ngo ibyo uri kuvuga je ubwo urumwe ndi bubisobanukirwe shawe kijijisha ndabizi kukuzi ndabizi ko ibyo nshatse kuvuga wabimenye ariko nyiramye ngiyewe icyo nshaka batazarinda bananango mushi ngiyewe umunsi umwe nzumva ukundo rwaho ko ibintu ari byiza cyane munsi karengeshere waho official ibyo kucyubyirengagiza ubwo ni byiza bagoturutseho giye ntabikeneye ubu nsanze ubugubuki bwanjye barahuri gase ubwo ibyo nkubwiye urumva ndimo gukora amakosa aha nge nari umuntu ushuti neza mu tujyongera muri kometera abasore bazi imitoma urumva ibintu Tom ari kumwe kubwira nyirampingara urumva ukuntu azi gutoma gisa none se wambwije ukuri niba nizera kunkunda nanjye nkaba ngukunda ngiye ubwanjye sinago cinyo ariko niba utiteguye nyine kuri ibyo nari nkwisabiye ubwo nyine ntakundi nisaba ndabyakira gutyo ariko nyine njye umenya ko nanjye aha ntago wabyiyumvisha nyine bana nihanganye cyane nkarenza n'urukira none se ubwo gihe byo byose ku cyo munsi bikuje mutajya kuri ariko reka nkubaze nyinami ubu nguyo niceye nk'umuntu w'umujama nkabana Nixon atangiye gukwiruka akwirukaho ubwo urumva giye nakicara nkatekana se urumva nta bibazo nsigaranye mu mutwe byinshi hanyuma se uretse ko hari abantu ubwo umunsi azagusanga akagufatira n'uri wenyine azatira agashyira ku rutugu gusa nzasanga umwana akiri uwanjye burakari uwo mugambi afite uretse ko twanabyura ubundi twakabyanye n'umuyobozi urabona uriya mugambi azashyirwa ataho ugezeho ubundi uriya urabona ari umuntu mwiza atari kugendera kure nyirame ngo mvishe ikiganiro rero cy'umukunzi w'abigije umutima yabuze icyo arenzaho ahubwo yari yacecetse gusahuka ameze nk'umuntu uri kumedita umuntu bari gutera umuti uri kumwinjira mbega ashaka kuvuga ngo ariko wamugana urugendo rwarakomeje baragiye bagera no mu rugo reka tugure icyo kuri Nixon nawe yari iwabo ari kumwe na Miriwe Miriwe ufite umugabo w'umuzungu nyine umusaza w'umuzungu mami ngiye nkuko nabikubwiye ngiye ntabwo nava mu gihugu sinshaka kujya Europe ngiye nzaguma i Kigali ngiye bwira dadi ko ngiye mu bagenda nta gahunda yabyo mfite ariko wa mwana we ufite ibisazi dadi wawe niba ari kabishaka ibintu byo gukomeza kujya uburanya dadi ntabwo mbishaka ngiye ngiye ngomba kubipinga ariko mami yewe sinajya kure hano ngiye hano naramenyereye mafite n'abashuti banje sinshaka ngiye kubasiga none se mami iyo ngumye hano ubona business nazikurikirana neza ntago ari byo urimo urabishya umwana wanjye wowe warahindutse noneho cyane mbere waragarutse mu murongo usigara umusore wiyubashye none wongeye wabaye nk'igisare niba ari byakara ndese simbisi ese ubundi byukura kurinde ni kuri gihe cyangwa ni kuri so
ise twibuke katari wa muzungu oya mami ngiye nago nahindutse mami ahubwo ari ikintu nibutse wamfashishe ntibuka umuti wigeze gukoresha ubwo nkubwanje ibitekerezo yange yose ukayitwarara wabinkoreye ukabikora kuri uriya mukobwa nyiraminga kuko nabikora azemereje tuvana mu gihugu duhite tujyana atari sobanukirwa nitogerayo bizasokoza uko byogoshe tutangire ubuzima tubyara abana tugira ubuzima bwacu turi burayi ntaramujyanye ahatarangiza kuvuga ngo maze yikanze nyina mukubusurushi gutyo kuri ritama gutyo do ese buryo urumuginga bigezaho ukura niko ubwenge bwawe bugenda bugarana bugana kundiba ubwo bucucu ubwo ubutekereje ute ndakwemye utazongera kuvuga ibintu nk'ibyo tuzagira n'ubibwira ngo nakoze ibiki aho byari bitugeje isugura hibagiwe reto utaramushije icyo byabanje igihe yarabaye nk'umusasi umwana wane mukorerenga ibiki ibuka giye mu ibyo nakoze byarakubabasha uyu munsi niyo namungiriye se ubwo bucucu wa mwana wibanze unyumve uri mubi cyane ese watewe n'ibiki n'ibisazi cyangwa uri igisare ugomba hano kuva hano ukajyana na so mama ngiye n'ahantu nzajya dada azajya n'inye nzaguma hano sinasiga abashuti banjye Nixon yavuye imbere ya nyina asohoka mu gipanga cagenda dore rero ba manager Tom na nyiraminga na princess bagezeyo ese se mu maboko ya nyiraminga yari asinziriyemo yavuye mu modoka Dix agendagana mu cyumba cyo kumuryamisha mu cyumba gikozemo imitako ya pink imbere y'ibitunu twinshi twudukinisho amaze kumuryamisha yagiye gukwitwa n'akayaga hansi byari mu masaha atatu z'ijoro manager Tom yari ko coye ngo yasabye da ngo bazamuhe ku rukundo kuko ngatangiye gutinya ngo ntuza ngo Nixon magoza jataza kubitana na nyiraminga yishanga agatero gakubita hasi ngo akabahombye ngo bakamutanga mbeka ngo akazasanga ubuki bwarashizemo mu gikombe cyako none se atangiye kwibaza ngo azajya yihangana abahuriye barara ni gutyo hanyuma azikange bamumutwaye bamwibye ibyo yihanganira abandi kubyihanganira babigezeho abona ngo ari ubujiji yabarimo ngo ibintu bizakomeza neza nyine ngo nawe ngo bamutekerezeho ngo kwihangana akomeze kurenga inkombe hanyuma se mu gice cya gatanu ikarita zayikora mu mashashira ndagutuma mu gice gatanu mu nkuracu nziza nziza cyane muri ino season ya kabiri Twin Sisters uzangaye gutinda ahantu uzangaye guhera niba unkunda mubwire muri comment ngiye gukunda amabara yose love you so much na akagaruka mu gice gikurikira vuba vuba noneho peace na pizza ukomeze uhoro wamenye ubwo bwemeze ngiye ndi Clement.